Higura, higura, higura nawe. Muraho, mu kanya gatoya ntimujye kure, muraza gukurikira ikiganiro Higura kuri iyi channel ya YouTube. Mukore subscribe kitaza kubacika. Ikiganiro Higura muzajya mugikurikira ku wa mbere no ku wa gatatu isaa 1 z'umugoroba, ndetse no ku wa gatanu saa 12. Ntimugacikwe. Ibihe byiza, inshuti bakunze b'ikiganiro Higura. Ni ikiganiro kigaruka ku buvanganzo muri rusange ndetse no kuri gakondo y'u Rwanda. Dukunda gusobanura byinshi bitandukanye byakoreshwaga mu muco wa kera, ariko n'ubu bimwe hamwe na hamwe bigikoreshwa. Uyu munsi rero turaza kuganira ku ngoma nk'uko muzibona hano imbere. Ingoma ni kimwe mu bicurangisho bikoreshwa ariko gakondo, kugira ngo umuntu niyumva indirimbo yumvemo bya bicurangisho, kugira ngo injyana ize kuryohera amatwi n'uyumva yumve bimeze neza cyane. Turi kumwe rero n'umukaraza, agiye kudusobanurira ese ubundi amoko y'ingoma ni ayahe, kugira ngo umuntu ayatandukanye ni gute, ku buryo umuntu wese uradukurikira araza kumenya ibyo ari byo. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Yitwa Kwizera Omer, ndi umukaraza. Muratangira mutubwira rero, ndimo ndabona ingoma hano, ni ubundi kugira ngo umuntu amenye izi ngoma zitandukanira hehe? Izi ngoma zitandukanira mu majwi yazo, hanyuma zikanatandukanira no mu ngano, hanyuma zikagira n'izindi zitandukanwa n'umumaro wazo. Amajwi rero bitandukanira ku hari izitwa inyahura, hari izitwa ibihumurizo, hari izitwa impuma n'iyitwa ishakwe. Izo zose ni ingoma ziba zigize icyitwa umutagara w'ingoma z'imivugo. Ni ibyo ishakwe ivuga bitandukanye n'inyahura. Ishakwe igira ijwi rirangira ryo hejuru, inyahura ikagira ijwi rikurikiraho ryitsa, akaba ari nayo ngoma iyobora ubundi umutagara w'ingoma. Ishakwe ishakira igihugu, inyahura ikayobora umutagara w'ingoma. Hanyuma hakazaho iz'ibihumurizo zigira ijwi rinihira ariko ritanihira cyane riri hagati, ikaza kugira n'impuma rero zifite igituza cyo hasi cy'umunihiro. Ni iryo tandukaniro ryazo. Urajya ugenda rero uzikoraho kugira ngo umuntu aze kumenya ngo impuma ni iyi, ngo ishakwe ni iyihe, kugira ngo buri wese aze kubona nanayibona agiye kuyikosha azamenye ngo iyi ngoma ni iyi ngiyi ngiye kugura. Duhereye kuri iyi ni inyahura, iyi ikitwa impuma, iyi ikitwa igihumurizo, hanyuma ishakwe ni aka ngaka gatoya. Impuma ni kariya gatoya, iriya ni ishakwe. Murabyumva rero, hari amoko atandukanye y'ingoma n'uko zigenda zirushaho kwirangira no mu majwi yazo ukumva biratandukanye neza. Ariko se ubundi mu kuvuza ingoma, ubundi kugira ngo umuntu amenye ngo ya majwi yungikanwa gute, ubundi habanza iyihe hagakurikiraho iyihe? Kumenya kuzivuza byo ni ukubyiga, ni ukubyiga cyane cyane nkatwe tuba dufite amatorero dutoza. Byanze bikunze mu mutwe w'intore haba hagomba kubonekamo abakaraza. Ingoma kuziga byo habanza ishakwe. Ishakwe niyo ibanziriza imirishyo yose, hanyuma uwahuranya uvuza inyahura tuvuga ko yahuranya, akaba ari we uyobora noneho ikijyanye n'inyunge cyangwa se rwa rwunge rw'amajwi yose agize ingoma. Hanyuma b'ibihumurizo rero bakamuhumuriza n'ab'impuma. Ariko ubundi inyahura niyo iyobora ingoma yabanjirijwe n'ishakwe. Ubundi umumaro w'ingoma ni uwuhe muri rusange? Ingoma zagiraga imimaro myinshi, uretse na kera n'ubu. Hariho ingoma zishobora kuba imitako, ingoma z'imitako, hakabaho ingoma z'imivugo nk'izi, zisanzwe zikoreshwa mu birori cyangwa se no mu zindi gahunda zaba zitandukanye. Hakabaho rero n'ingoma ngabe. Izo ngoma ngabe zo zabaga none hari ingoma z'icyubahiro, zimwe wumvaga ngo umwami yimye ingoma, ni za Rwoga, ni za Karinga, ni za Kizi, izo ngizo nizo ngoma ngabe. Umumaro w'ingoma wo ni munini cyane, ko nk'ubu udafite ingoma ntushobora kujyana n'injyana ngo wumve umuriri cyangwa se wumve umurindi. w'imbyino udafite ya ngoma. Amwe mu moko y'imirishyo akoreshwa mu mutagara w'ingoma habamo umugendo, habamo umuterero, habamo ikimanuka, habamo ibihubi, habamo ikirushya, hakabamo n'inyanja. Ayo ni amwe mu moko y'imirishyo ivuzwa. Ndabashimiye cyane. Murakoze cyane. Mumaze kwiyumvira ibyo bavuga ku ngoma, ibijyanye n'ingoma bitandukanye, ubwoko bwazo. Hari benshi batari babuzi. Burya kubaho ni ukwigisha, burya iyo wiga wigisha n'abandi nawe ibyo uzi kugira ngo barusheho gusobanukirwa. Turabisobanukiwe rero ibijyanye n'iby'ingoma, namwe muraza kutusobanurira ku kibazo turi bubabaze kugira ngo namwe murusheho kwigisha abandi baba babakurikiye muri rusange. Ndabashimiye mwese mwakomeje gukurikira iki kiganiro. Uyu munsi rero ikibazo cy'uyu munsi kiraza kubaza kigira kiti: muraza kutubwira imirishyo yavugirizwaga umwami n'igihe yavuzwaga, cyangwa se iyo bita imirishyo mitware. Niyo muri buze kugarukaho mutubwira igihe yavugirizwaga n'iyo ariyo. Ndabashimiye.